Gihonomo ngo ni kimwe mu bintu benshi twumva tugakangarana twibaza uko umuriro w'iteka usa. Ibi byose ariko bishirira mu bitekerezo, dore ko nta wagezeho ngo agaruka atange ubuhamya ngo atubwire uko hifashe. Iyi ntambara tuvuga ariko iyo yateje ubwoba mu bagabo, bamwe amazi asohoka mu myambaro bibahake, abandi kuyibara bagatitira kubera ibyo bayibonyemo, kubera ibyayikorewemo, kubera ibyazanye nayo. Imirambo igerekeranyije y'Abadage, Abanyakanada, Abongereza. Iyo niyo ntambara. Yari intambara yarwanywe n'abagabo, isiga abandi, yigisha benshi kuzambura inkota barabitinyaga, ikora ku isi yose ntiyasiga na hamwe, ikoreshwamo intwaro karabutaka zitari zongera gukoreshwa ahandi na magingo aya, ndetse icengera mu mitima ya benshi bahindura kamere. Nyuma yo kubona inshuti yanjye yicwa ndetse n'abandi benshi nari nzi byarankorogoshoye, nibwo nahise nanjye ntekereza kwica. Ni intambara ya kabiri y'isi yagize inkomoko ku ntambara ya mbere y'isi, hamwe n'izindi ntambara tumaze iminsi tukubwiraho zagiye ziyigaragira. Iyi niyo yahitanye abantu benshi mu mateka y'intambara zabayeho, aho mu myaka ine gusa yajyanye abarenga miliyoni 60 bazira amahari y'ibihugu, bazira ubwibone bw'umuntu umwe washakaga kuyobora abandi basigaye no gushakira umwanya ubwoko yitaga ko ari bwo bwa nyabwo, ndetse yabawe n'abandi. Si ukwirara mu batuye isi barabarimbura karahava. Sinzi umubare w'abantu nishe, bari abantu babaga bashaka guhunga, aho amasura yabo yabagaragazaga nk'abansa bagakubireka banatabaza. Uyu munsi turi bugaruka ku ntambara ya kabiri y'isi yarwanywe n'impande ebyiri zikomeye zirimo ibihugu byo hagati, Ubudage, Ubuyapani n'Ubutaliyani bihangana n'ibihugu byishyize hamwe, Ubufaransa, Ubwongereza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu gihe Uburusiya nabwo bwaje kwisangamo nyuma, nyamara bwari buzi ko bwishinganishije. Ni intambara nyine. Naho njye ndi Jado Dukuze. Nk'uko twabibabwiye hambere, nyuma y'intambara ya mbere y'isi ubwami bw'Ubudage bwarasenywe, ndetse hashyirwaho guverinoma nshya igendera kuri demokarasi. Iyo ariko ntabwo benshi mu Badage bayiyumvagamo. Ubutaliyani ku rundi ruhande mu ntambara ya mbere y'isi bwari bwiyomoye ku Budage, busanga ibihugu byishyize hamwe ariko ntibwashimishwa n'uko nyuma y'intambara butahawe ibyo bwari bwemerewe byose, maze biza kurangira mu mwaka w'1922 iki gihugu kiyobowe n'umunyagitugu Benito Mussolini wahise akuraho icyitwa demokarasi cyose, ndetse atangira kubaka igihugu cy'igihangange cyagombaga guhatana n'ibindi byose ku isi. Ni nako kwizeza Abataliyani ko agiye kongera kububakira ubwami bukomeye bw'Abaromani. Ibi byose akaba yarabikoraga kugira ngo azihimure ku bihugu byishyize hamwe byanze kwitura Ubutaliyani bwari bwabafashe mu ntambara ya mbere y'isi. Hakurya mu Budage, Adolf Hitler mu mwaka w'1923 yashatse gukora kudeta iramufubana, niko gushyirwa mu nzu y'imbohe, aho yandikiye igitabo yise Mein Kampf cyangwa se Urugamba rwanjye. Ni igitabo yavugagamo ko amasezerano ya Versailles Ubudage bwari bwarasinye intambara ya mbere y'isi isozwa ngo ari gukandamiza Abadage bose, aho yavuze ko ubwoko bw'Abadage ari ubwoko bwa nyabwo, ko bugoma guhaguruka bugashaka aho gutura hagari, mu gihe andi moko nk'Abayahudi cyangwa se abirabura yagomba gutsemberwa gushira kuko aciriritse. Hitler byaje kurangira avuye mu gihome, ndetse tariki 30 Mutarama 1933 aza kugirwa shansere w'Ubudage abigizwe n'uwari perezida icyo gihe Hindenburg. Uyu mu perezida nyuma y'uko yitabye Imana mu mwaka w'1934, Hitler yahise afata umwanya w'umuyobozi mukuru, maze kuva mu mwaka w'1935 atangira kwica ibyari bikuye mu masezerano ya Versailles, niko kubaka igisirikare gikomeye ashingiye ku nganda zari ziteye imbere mu Budage. Hitler yatangiye no gusinya amasezerano n'ibindi bihugu
maze mu kwakira 1935 asinyana n'abataliyani, hanyuma nyuma y'ukwezi asinyana n'abayapani mu masezerano yari agamije kurwanya icyitwa komunisme ku isi cyangwa se kwishyira kwizana n'ubutegetsi bw'abaturage. Aya masezerano baje kwita Pacte Anticominterne, aho ubutaliyani nabwo bwaje kuyijyamo nyuma y'umwaka. Ubuyapani nyuma yo gusinya amasezerano bwahise butera Ubushinwa bwitwaje ibyari byabaye hafi y'ikiraro cya Marco Polo, biza kurangira bwihaye iki gihugu muri nyakanga 1937 bubifashijwemo n'Ubudage. Aha ibindi bihugu ngo byaranumye Hitler ku rundi ruhande i Burayi yarimo ashaka guhuriza hamwe ibihugu byose byifitemo amaraso y'Ubudage, maze mu mwaka 1938 niko kohereza ingabo mu gihugu cya Autriche ndetse ahita acyomeka ku Budage mu cyo bise Anschluss. Uyu yakomereje muri Czechoslovakia, ahari hatuye Abadage bake ariko bagombaga gusanga abandi nyine. Ibihugu byombi yahise abyomeka ku Budage. Ibi bikorwa Hitler akaba yarabikoze ibindi bihugu bihumirije, dore ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ngo bari bifite ibibazo imbere mu bihugu byabo, mu gihe Abongereza n'Abafaransa batari biteguye intambara ndetse n'amakimbirane. Abahugu bahise batumiza inama yabereye mu Budage, aho yarangiye ibihugu byombi bitabwiye Hitler ngo asubize ibihugu yari yarigaruriye, ahubwo bikamusaba ngo arekeraho ntakomeze kwiyomekaho ibihugu. Ikintu cyateye imbaraga uyu Mudage niko kubona ko ibindi bihugu bisa nk'ibyamutinye ko bititeguye intambara. Hitler ntabwo yarekeye aho rero, ahubwo mu mpeshyi y'umwaka 1939 yaje kwigarurira umujyi wa Danzig wari utuwe n'Abadage benshi, maze nawo wiyomekaho. Tariki 26 Kanama 1939 Hitler yaje kugirana amasezerano n'Uburusiya ko nta gihugu kizigera gitera ikindi. Aya masezerano yiswe Pacte Germano-Sovietique, aho yari arimo ingingo ivuga ko Ubudage n'Ubutera Polonye bazayigabana na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete cyangwa se Abarusiya nyine. Intambara y'isi nyirizina yaje gutangira tariki ya 1939 ubwo igisirikare cy'Ubudage Wehrmacht cyateraga Polonye maze kikayigabiza gikoresheje za burende hamwe n'indege. Ni mu mayeri bise Blitzkrieg cyangwa se intambara yihuta, dore ko bateye batunguranye kandi bakoresheje ibikoresho kabuhariwe mu kurwana, maze bakinjira muri iki gihugu bitabagoye. Aha Ubufaransa n'Ubwongereza bari baremereye Polonye ko niramuka itewe n'Abadage bazayitabara, maze nyuma y'iminsi ibiri gusa bahita bashoza intambara ku Budage. Polonye byaje kurangira imanitse amaboko ndetse umurwa mukuru Varsovie wigarurirwa nyuma y'iminsi 27 gusa, aho iki gihugu Abasoviyete n'Abadage bahise bakigabana. Aba Basoviyete ba Stalin nyuma yo kubona Polonye bitabagoye bashatse guhita banigarurira Finland ariko ntibahirwa. Mu gihe mu burasirazuba intambara yaririmbanyije, mu burengerazuba ibihugu byararebanaga gusa nta gitero ikindi, nubwo Ubufaransa n'Ubwongereza byari byaravuze ko bishoje intambara ku Budage kuko bwateye Polonye. Aha ahubwo Hitler nyuma yo kubona ko Polonye ayifite neza yahise ahindukira agaruka gutera Ubufaransa, aciye mu majyaruguru yabwo, aho tariki ya 10 Gicurasi 1940 yaje gutera Ubuholandi n'Ububiligi ngo abone uko amanukira mu Bufaransa neza. Ingabo z'Abafaransa nazo zahise zinjira mu Bubiligi zijya gusanganira Abadage. Tariki ya 14 Gicurasi 1940 ingabo z'Abafaransa n'Abongereza zisanze zigotewe i Dunkerque, maze abagera ku 300,000 bahita bahambira utwabo bajya mu Bwongereza. Tariki ya 14 Kamena 1940 umurwa mukuru Paris waje gufatwa n'Abadage, guverinoma ihungira i Bordeaux. Tariki 16 Kamena perezida w'Ubufaransa Lebrun yaje gufata Marshal Philippe Pétain wari warabaye intwari mu ntambara ya mbere y'isi, niko kumugira umuyobozi w'akanama ngishwanama cyangwa se wa Leta y'inzibacyuho. Ubufaransa bwakomeje gusesa imigeri ariko ntabwo byakunzwe, biza no kurangira bamanitse amaboko, maze tariki 22 Kamena 1940 haza gusinywa amasezerano yo guhagarika intambara. Igice cya ruguru cyose kiyoborwa n'igisirikare cy'Abadage, mu gihe Abafaransa basigaranye igice cy'amajyepfo gusa aricyo bitaga France Libre.
leta yacyo yakoreraga ifishi dore ko mu rwa makuru pari wari mu minwe y'abadake uracyumva iby'intambara ya kabiri y'isi ubwongereza kuri ubwo bwari buyobowe na Winston Churchill nibwo bwari busigaye bwonyine bugomba guhangana n'abadage n'abatariyani bari barabiyonzeho aha Winston Churchill yaje gutumiza inama hamwe n'abakuru b'ibihugu bike byari bisigaye bitari ku ruhande rw'abadage ndetse kabari narimo General Charles de Gaulle umufaransa wari arize ko agomba kubohora igihugu cye tariki ya 18 Kamena 1940 uyu de Gaulle yaje kuvugira kuri BBC ahamagarira abafaransa aho bari hose kuza mu Bwongereza maze bakisuganya bakareba ko bahegika abadage bari barabatwaye igihugu cyabo mu Bwongereza nibyo byahategurirwaga gusa hitire nawe ntabwo yari yicaye ubusa uyu yese ategura noneho urugamba nyamukuru rw'Ubwongereza aho intego ze kwari kubanza kujegageza indege z'Abongereza mbere yo kurwana nabo ku butaka uyu yaje kurwana na Royal Air Force n'igisirikare cyo mu kirere cy'Abongereza amezi agera kuri abiri bahatana hagati y'ukwa 8 n'ukwa 10 1940 birangira Abongereza bihagazeho maze Hitler arahindura gahunda abatujeho uko ubudage bwa Hitler bwarwanaga niko ubutaliyani bwa Benito Mussolini bwabaga nabwo bushaka kwiyomeka y'utundi duhugu ngo bwerekane ko bukaze ubu bwahereye ku bugere cy'itariki 28 kwakira ariko buteye buraneshwa niko gutakira Hitler ngo aze kubutabara maze uyu abuha umusada tariki ya 6 Mata 1941 Hitler n'ibifaru bye byaje kwigarurira Yugoslavia ndetse bihita bifata Ubugereki bwari bwaregeza karahakagiye Atene Hitler yaramaze kwigarurira hafi Burayi bwose uretse Ubwongereza rero naniwe hamwe n'Uburusiya yari yarasinyanye nabwo amasezerano yo kudaterana uyu mudage ariko akaba yari yarasinyanye amasezerano n'abasoviyete b'Uburusiya kugira ngo abajije ntibizatuma rwana ku bice bibiri nkuko byagendekeye abadage mu ntambara ya mbere y'isi bikanarangira batakaje urugamba oya ahubwo yumvaga azahita ahigika Abongereza vuba maze yamara kubatsinda akabona gutera Abarusiya maze akaba umwami w'Uburayi bwose imibare ya Hitler ariko yaje kuzamo ibiyega ubwo intambara y'Ubwongereza yatindaga kurusha uko yabikekaga maze iyo agatangira gutekereza uburyo yatera Uburusiya atari yanarangizanya n'Abongereza ibi ntabwo byatinze tariki 12 Kamena 1941 Hitler n'igisirikare cye bakoze icyo bise umugambi wa Barbarossa niko gutera abasoviyete bakoresheje ingabo nyinshi nk'uko babigenjeje ahandi aba bari bafatanyije n'abatariyani abanyaromani Finlande hamwe na Hongriya abasoviyete nabo bahise bisanga mu ntambara na Hitler kandi ku ntango bari baranze kwiyunga ku ngabo zishyize hamwe ingabo z'abasoviyete zahise zisanganira abadage ngo zibasubize inyuma ariko ntizabibasha ahubwo abadage binjira mu Burusiya bemye aho tariki ya 5 Ukuboza 1941 baburaga ibirometero 20 gusa ngo binjire mu murwa mukuru Moscow intambara iburayi yari irimbanyije mu gihe muri Aziya ingabo z'Abayapani zari zarigaruriye Ubushinwa aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaje gufatira ibihano igihugu cy'Ubuyapani ndetse zibutegeka kureka Ubushinwa kugira ngo zikureho ibyo bihano Abayapani babiteye utwatsi ahubwo batekereza intambara tariki 16 Ukwakira 1941 General Tojo yaje kuba minisitiri w'intebe niko guhita atekereza gahunda yo gutera Abanyamerika batunguye maze aza kubigeraho tariki ya 7 Ukuboza 1941 ahubwo yateraga ibirindiro by'ingabo z'Abanyamerika byari biri mu gace ka Hawaii ahitwa Pearl Harbor Ubuyapani bukaba bwarateye aka gace ngo mu rwego rwo gukumira Abanyamerika ngo ntibazabone ko batabara ibihugu byari bituranye n'Abayapani dore ko bashakaga kubitera nabyo nyuma yo gutera Pearl Harbor ingabo z'Abayapani zikaba zarahise zitera no ku bindi birindiro by'ingabo z'Abanyamerika byari muri Philippines Guam ndetse n'iby'Abongereza byabarizwaga muri Singapore hamwe na Hong Kong Pearl Harbor yatewe 2:18 za Kigali hari mu masaha mu gitondo ya Hawaii aho indege 353 z'Abayapani zayibasiraga zigatwika amato y'intambara 8 yari ahari
ndetse zigasenya n'izindi ntwaro nyinshi z'Abanyamerika. Aha muri rusange, indege 168 z'Abanyamerika zarashwanyagujwe, abasirikare 2,403 b'Abanyamerika baricwa, mu gihe abayinga 2,000 bakomeretse. Ibintu byinshi byarangijwe, dore ko Abanyamerika batewe batunguwe. Yaramarira muri Amerika, gusa ngo byari byishimo i Tokyo. Koniyoshi Takimoto yarashinzwe gutunganya intwaro ubwo aba bateraga Pearl Harbor. Kuri twe twari abakanishi, akazi kacu kahoraga ari kamwe, haba mu gihe cy'intambara cyangwa mu myitozo. Bityo nta gishya numvise ubwo twateraga Pearl Harbor. Ubwo nasubiraga mu gihugu mu mpera z'Ukuboza, batwakirije amabendera atatse hose, byari birori. Gusa kuri ibyo byose byabaye, naje kwicara nibaza ikintu igihugu cyacu cyari cyakoze imbere y'umwanzi nawe ukomeye. Ibi bitero by'Ubuyapani byatumye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihita zinjira mu ntambara, zitangaza ko zigiye kurwana n'Ubuyapani ku mugaragaro, hamwe n'ibihugu bifatanyije nabwo ari by'Ubutaliyani n'Ubudage. Ibihugu byombi nabyo byahise bitangaza ko bishoje intambara kuri Amerika, maze isi yose yisanga mu mirwano bya nyabyo. Mu mwaka w'1942 Ubuyapani bwakomeje kwigarura uturwa two mu nyanja ya Pasifika, turimo Filipine, Singapore, ibirwa bya Salomo hamwe na Indonesia. Ibi byose babikoraga Abanyamerika bari kwisuganya, niko gutekereza uko bakora counter-attack. Kuva ubwo intambara yatangiye kuba nyayo muri Pasifika hagati y'Abanyamerika n'Abayapani. Uko iyi yakomezaga kujya mbere, ariko niko n'i Burayi bataryamaga. Aha ingabo zikize hamwe zaje kubona ubufasha buvuye muri Canada, aho Abanyakanada 600,000 tariki ya 19/1942 bageraga ku cyambu cya Dieppe mu majyaruguru y'u Bufaransa, ariko bakirizwa amasasu n'Abadage, maze abagera ku 380,000 bahita bitaba Imana. Abadage ariko bari barigize akaraha kajya he, baje gutsindwa bwa mbere muri iyi ntambara ni mu rugamba rwo muri Libya muri Afurika, ubwo Abongereza bafatanyije na bato y'Abafaransa baje kubahigika tariki 26/1942, ari nayo ntangiriro y'insinzi z'ingabo zishyize hamwe. Izi ngabo ntabwo zahise zicara, ahubwo zakomeje mu majyaruguru ya Afurika, aho Abafaransa bahise bashinga leta mu murwa mukuru yarije, bitegura kwerekeza i Paris. Tariki 11/1942 Hitler yaje kubabazwa cyane n'iyi ntambara yo muri Afurika, maze niko gutangaza ko agace k'u Bufaransa bari barasize nako bakigabiza, Abafaransa bagasigara mara masa. Ibi byatumye imitwe y'inyeshyamba ivuka ku bwinshi mu Bufaransa, niko gutangira kwivumbura ku Budage. Umwaka w'1943 watangiranye n'impinduka mu burasirazuba, aho Abadage bari bahanganye n'Abarusiya. Aha tariki 31 Mutarama na tariki ya 2 Gashyantare, ingabo z'Abadage zari zarinjiye mu mujyi wa St Petersburg kuri ubwo witwaga Stalingrad, zaje gufatwa mihiri n'abasoviyete ba Stalin. Abandi basigaye bibasaba kugenda ibirometero 600 bashaka uburyo bahunga ngo batagoterwa hagati. Tariki ya 5 Nyakanga wo mwaka w'1943 General von Monsten yagerageje uburyo yakwisubiza agace bari baratswe n'Uburusiya, ariko ntibyakunda, ahubwo Abadage bahatakariza abasirikare benshi, ahubwo bari bamaze kubura abagera ku 100,000, harimo benshi bagiye banazira ubukonje. Abadage batangiye gusubira inyuma bagana i Berlin, nyuma yo kwicuza icyatumye baza mu basoviyete. Tuvuye mu Burusiya gato, reka tugaruke mu Butaliyani. Tariki ya 10/1943 ingabo zishyize hamwe zaje kwinjira mu kirwa cya Sicile, aho batangiye gufata inzira igana i Roma. Muri uyu murwa mukuru ariko n'ubundi byari ibindi bindi, dore ko Benito Mussolini yari makurwa ku ngoma ndetse atabwa muri yombi, ariko aza kubohozwa n'umukomando w'Umudage aramuhungisha, niko kujya kwigomeka. Dore ko leta nshya yari igiyeho mu Butaliyani yese yiyunga ku ruhande rw'ingabo zishyize hamwe. Mu mwaka w'1944 Perezida wa Amerika Franklin Roosevelt hamwe na Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Winston Churchill
bafashe icyemezo cyo guterera rimwe bakinjirira mu gace ka Normandy, aho bagombaga guhurira n'Abarusiya bari baturutse ku rundi ruhande. Tariki ya 6 Kamena 1944 nibwo iyi gahunda yo kwinjira Normandy yashyizwe mu ngiro, aho amagana n'amagana y'ingabo zishyize hamwe bazaga kujya mu mato berekeza i Normandy, aho benshi bitabye Imana mbere yo kugera ku nkombe. Ngo byari biteye ubwoba. Harold Harry Baumgarten na George Dangerfield ni Abanyamerika barwanyira urugamba, aho icyo gihe bari bafite imyaka 19 gusa kandi nta burambe na buke bw'intambara. This was the real thing. C'était du sérieux et je crois que chacun se demandait. Byari byanyabyo kandi ndibaza ko buri umwe yabaga yibaza ko ari bwitware ku rugamba. Ntabwo nari narigeze nica umuntu hambere, sinari narigeze nkunga imbunda, ntabwo nari narigeze mba umuhigi wenda nkuko benshi mu basirikare twari kumwe baturukaga mu majyepfo ya Amerika bari bameze. Bityo sinari nzi niba nashobora kwica umuntu, niyumvishaga ko ntazagaruka. En approchant de la plage, l'artillerie ennemie a commencé à tirer. Ubwo twegeraga inkombe, umwanzi yatangiye kuturasa ibisasu byatunyuraga hejuru bifite urusaku ruteye ubwoba. Byari bikaze. Nta numwe muri twe wari witeguye guhura nabyo. Gusa twese tubyakira vuba kuko twari dufite akazi tugomba gusoza. Mais rapidement on l'acceptait parce qu'on avait une mission à remplir. Ingabo zishyize hamwe zakomeje kujya mbere, maze tariki ya 15/1944 ingabo z'Abafaransa n'iz'Abanyamerika ziza kwinjira mu gace kari hagati ya Toulon na Marseille. Tariki 24 ukwezi kwa 8/1944 Paris yaje kubohorwa, ingabo z'Abadage zagerageje kwihagararaho biranga. Tariki ya 3/1945 Abanyamerika, Abongereza hamwe n'Abarusiya baje gukorana mu ntoki ubwo bahuriraga i Wismar. Hitler yabonye bimushobeye yinaga muri aside araca. Ubudage bwahise bufatwa n'ingabo zishyize hamwe tariki ya 6/7/1945 1945. Turacyakubwira iby'intambara ya kabiri y'isi. I Burayi intambara yari ishojwe, ariko muri Pacific Abayapani bari baranze kumanika amaboko, aho bari bazanye na tekinike nshya yo gukoresha indege nziyahuzi kamikaze. Izi zatwarwaga n'abapilote bahaze ubuzima bakagonga Abanyamerika bagashyana nabo. Abanyamerika bo ku rundi ruhande bari bakomeje gutwika imijyi yo mu Buyapani, aho bicaga n'abaturage batabarika, ariko Abayapani banga kuva ku izima. Muri Amerika rero haje kuza umuperezida mushya Harry Truman wahise azana amatwara mashya, niko kwemeza ko hakoreshwa ibisasu bya kirimbuzi bombe atomike. Byarakozwe. Icya mbere, indege za Amerika zigitera Hiroshima tariki ya 6/8/1945. Icya kabiri zigitera mu mujyi wa Nagasaki nyuma y'iminsi ibiri gusa. Izi bombe ebyiri zahitanye abarenga 150,000, imijyi zihindura ivu. Ubwoba butaha Abayapani, umwami w'abami Hirohito ahita amanika amaboko, niko kwemera ko intambara ishojwe. Iyi ntambara yasize yangije byinshi, aho imibare yerekana ko yatwaye abarenga 60,000,000, harimo 20,000,000 z'abasirikare na 40,000,000 z'abaturage basanzwe. Abarusiya b'Abasoviyete nibo batakaje abantu benshi, dore ko 1/4 cy'abaturage babo bakomeretse cyangwa bakitaba Imana, aho abagera kuri 27,000,000 z'Abarusiya bapfuye, barimo abasirikare 9,000,000 na 18,000,000 z'abaturage. Ubudage bwo muri rusange bwatagaje 5,300,000 nibyo abaturage babwo, aho benshi baguye mu Burusiya abandi bagapfa mu minsi ya nyuma y'intambara. Nyuma y'intambara amasezerano menshi yarasinywe ndetse anashinga umuryango w'abibumbye. Aha Uburayi ndetse n'Ubudage byaje kugabanywamo ibice bibiri bifite imyumvire itandukanye. Kimwe cyari cy'Abarusiya n'ikindi ari cy'Abanyamerika. Iyi yari intangiriro y'indi ntambara na n'ubu igikomeza, intambara y'ubutita Cold War yahuje abahoze bafatanyije mu ntambara ya kabiri y'isi, ariko n'ubundi ku ntango batari baregeze baba inshuti. Iyi ntambara y'ubutita niyo tuzagarukaho mu biganiro byacu bitaha,
ahubwo reka tukushimire ko uyu munsi wari waduteje yawe. Nje, narija dodo kuze.